Rekura. Utwara umugabo gute? Yagiye hehe? Mu isoko guhaha. Genda ugeremo uramubona. Yaje afite telefone irimo ifoto y'iyo ndaya, niyo yaziyeho. Aje rero amusanga mu isoko, bagwanye. Rero amakuru numvise, akamushyiraho n'imyenda, amwambura n'ubusa. Nabakameye na kamera ngenda zifite muri telefone yanjye, ndayafite hano ahangaha Oya, yavuze ngo aragerayo paka umugabo ave Ni indaya. Yii. Ni indaya. Ahangaha rero turi ni i Cyangugu mu gasoko kamwe, aho twasanze abantu babiri bamaze kurwana. Amakuru nagerageje gukurura ni uko yari umugore warwanaga n'indaya, bapfa umugabo wiwe yari yaramumutwaye burundu, ariko uwo mugore akaba yari amaze iminsi arimo aza aho ngaho ashakisha uwo mukobwa amutwariye umugabo. Twaganiriye n'umwe mu bari bahari, adusobanurira neza uko byagenze, ndetse aduha n'amashusho yafashe ya telefone ariyo twifashishije. Ngewe iriya ndaya turaturanye, yitwa Joseline. Iriya ndaya turaturanye, iriya ndaya yatwaye umugabo w'abandi. Uriya mumama yavuye i Butare aza kumushakisha hano i Cyangugu. Aje kumushakisha aramubona, amaze kumubona amusanga mu isoko, bagwaniye mu isoko baragwana, amubaza aho umugabo we yagiye. Mfite amakuru ko nyine barwanye uyu munsi. Bagwanye uyu munsi, amubaza aho umugabo we yamusize. Birangije uriya mama aravuga ngo agiye kumugirayo apaka amenya aho umugabo we ari kugira ngo amugarure mu rugo. Tutirukanse cyane, bakundangiye bambwira ngo uturanye n'umwe muri bo. Ninde muri bo uturanye nawe? Nuriya mu mama cyangwa nuriya bavuze ngo watwaye umugabo w'abandi? Ni iriya ndaya. Kuki uri kumwita indaya? Yatwaye umugabo w'abandi, yarabafashe akavidewo keka niba nakakwereka. Keka niba nakakwereka. Nta kibazo, urakanyereka ahubwo. Bakaguma iwe. Yaje afite amafaranga menshi uriya mugabo. Umva, yari ari umukire, ariko ubu ngubu ntabwo tuzi uko ameze kuko ntabwo ajya asohoka. Yaje atwara igikamyo cyambukiranya imipaka. Iriya ndaya irangije bahurira mu kabari, iramutwara. Uriya mugore rero yaramubuze, kandi uriya mugore afite abana batanu, niko yatubwiye. Yaje amushakisha. Uriya mugore aba hehe? Uriya mugore ngo aba i Butare, niko yambwiye. Nanjye rero ndamurangira, murangiye aramubura, arangije ngo bahurira ngo mu isoko. Use ubundi uriya mukobwa we imyitwarire ye yari iyihe ubundi mu busanzwe? Urebye imyitwarire yo ni indaya, yambara ubusa. Ni wowe niyo mugabo wenyine atwaye cyangwa Oya, uriya mugabo ni nguwa gatanu watwaye. N'abakamenge byose nabikamenge hano. Ahubwo ayo mashusho uraza kuza kuyampa. Ndaza. Ayo mashusho uraza kuyampa. Hano hari abamama ngo Umuntu wo gutwara umugabo wundi agomba gushaka uwe. Afite abana batanu. Kumureka bakamukubita tumuzi. Batamukubi, indaya irakubitwa. Oya, uriya mugore njye niwe narindi gukiza kuko niwe nziranye nawe. Bamukubite mari. Indaya Ariko nibyo. irakubitwa. Ariko nibyo, ariko mama nawe wagira ikintu tubwira, nta kibazo. None waje kumenya yuko gute hano bahaserereye? Ngewe naramurangiye, ndamubwira ngo hari indaya nzitwara abagabo b'abandi. Uko biri kose ashobora kuba ari we. Kuba nyamara ari aho ngaho, ageze yaramubura. Ndamubwira ati ariko amakuru twumvishije yagiye hehe? Mu isoko guhaha. Genda ugeremo uramubona. Yaje afite telefone irimo ifoto y'iyo ndaya, niyo yaziyeho. Aje rero amusanga mu isoko, bagwanye. Rero amakuru numvise, akamushyiraho n'imyenda, amwambura n'ubusa. Nabakameye na kamera ngenda zifite muri telefone yanjye, ndayafite hano ahangaha. Umumama aravuze ngo agiye gushaka umuganga amugerera paka umugabo wasubiye mu rugo rw'abana be batanu. Niko agiye kumugererayo, niko agiye kumugererayo umugabo agarutse. Ubwo njye na urancanze, hano aba baganga bakora ibyo bintu? Barahari bakomeye, n'agataro bagerayo hano i Cyangugu barabikora. Ubwo ni umuganga cyangwa ni umupfu? Ni umuganga ubivura akabikora. Hano aba baganga barahabara? Ese ko tutobimenya? Wenda twobimenya, bimenyaga abagore. Nose kuko umugabo yomenya kujya guca inzaratsi. Bimenyaga abagore gusa. Nibyo namwambwiye. Abagore nibo babimenyaga. Oya, ariko aho ngomba gushaka amakuru kuko njye nkeneye uriya mugore kugira ngo tuvugane. Ndakujyana aho yagiye manza ari kwa muganga. Kwa muganga wa wundi ugerayo. Ngenda Ahubwo tugomba kwerekera. Yavuze ngo agiye kujya kwa muganga, niko yavuze, ngo amugerereyo paka umugabo agarutse mu rugo. Tugomba kwerekera. Telefone Umuhamagare. Ndabyo nzi niba Wahamagara telefone ubundi akaza atari umuntu ukeneye ko bavugana, noneho sasa wa bakabonana mbona nkubona. Ako kanoneko. Yaje ariko baza ngo umugore yagiye, twe turahamurangira ko iyo ndaya. Nose ndafone agira. Turazanye turutse ngo i Butare uriya mugore. Mbese ni umurozi. Oya, yavuze ngo aragerayo paka umugabo ave Ni ko iyo indaya. Yii. Ni indaya. Twafashe moto dukora urugendo, ntabwo rwari rugufiya cyane nk'uko mubibona, wenda twagaragaje ibintu bike ariko rwari rurerure, kugira ngo tugerane dushakishe uwo mumama ndetse n'uwo mugabo cyangwa se n'uwo bise indaya, kugira ngo turebe ko byibuze twabona tukaganira nabo. So stay touch, ubundi ahasigaye tujyane. Izo zose ni inzira twagiye ducamo. Ni hano, ariko se kuko nakugejeje, uvuga ko nakugejeje ni hano. Injira nyine turebe, nta kibazo. Ubwo wowe turangira nta kibazo. Nangaha. Ngwino wa mugore. Yego. Sawa, nta kibazo. Ngwino wa mugore, genda agiye batumye ko agiye wahakurangiye. Nta kibazo. Kuko byaba bibi. Okay, sawa, reka njye ibindi mbisigarane. Igihe tubyaranye abana batanu, nari mubuze imyaka 2 yose ntamubuze. Umugabo wawe tugomba kumukagarurira rero, niba wemera ikimasa tukamukugarurira, ukaduha Mwiriwe. n'inzoga y'amazi Mwiriwe. ahiye. Mwiriwe mugabo. Mwana wanjye, ni iki kikugejeje hano? Mwiriwe. Mwiriwe, muraho neza. Yego. Ni iki kikugejeje Kugeza ubu hano? ukaba urimo kudutunga ibyo bintu se, Oya, nta kandi ibyo kibazo. bintu hano muri iki Ibyo bikamera biturutse he? Ariko ndi Oya, ntunkamere, njyewe ntunkamere. Oya, nta kibazo. Nta kibazo, ariko niba nta kintu byaba bitwaye twaganira. Gusa nari nje hano kubw'ikibazo cy'uyu mumama, kuko nari mvuye ahantu ku gasoko bari bambwiye ko baserereye. Oya. Ndayoboza birangira ngeze ahantu yari agiye, kuko numvaga abona ko barimo barambwira. Oya pe, oya, ibyo byo gukamera. Hano rero njye ni muganga, nakira uje utugana. Ubwo rero uyu ibyajemo aje hari ibyo yiziyemo, ntabwo byari ngombwa kugira ngo rero Mwongere uze hano, kubikurikirana, tubabarire. uze Oya, kubimenya. nta kibazo, nimunyanganire kujya wenda tuganire, cyangwa se wenda njyewe ntacyo mbareke mumufashe, kuko niba nta kintu byaba bitwaye mbifate. Oya, oya, oya pe, waba utubangamiye, ahubwo uzagaruka ikindi gihe. Iyo ugeze hano mu ruhumbi rero rwacu, wicara hariya kugira ngo utaza kumererwa nabi, hari imiti imanza kugushyira. Nta kibazo, ndayicara rwose, ndabyemera, ntabwo nabasuzugura, nta kibazo. Ariko niba nta kibazo mwaza kumbwira wenda ku bijyanye n'iby'uyu mumama, kuko urebye ahanini nashakaga n'uyu mumama, ariko ubwo namwe ndaza kubakenera. Aka gati rero ni ukugira ngo kaguhumanure, kugira ngo utagire icyo uba aha ngaha muri uru ruhimbi. Ko byari bigitwaye ko hari ibyo arabanza kunganiza neho neza. Yego. Kugira ngo menye impamvu n'ikimugenza, kandi ko atari ngombwa kugira ngo cyumve biri bugende bite. Nabagiye, nibiba ngombwa turamutumaho agaruke. Ibintu nishyizemo ndabona bitarabuze kunyura, ariko muga, ariko nta kibazo, nimukore ibintu byanyu, reka nzimye kamera, nta kibazo. Oya. Ndayizimije, reka mbe ndaje. Uzagaruka basi tukabikuganizaho, ariko wagiye wabaye uduhaye akanya, kuko aribyo. Nta kibazo, kamera mbaye nyikuyeho, ariko ndashaka kuza kuganira n'uyu mumama, ntacyo we mufashe, nta kibazo. Oya, twazagutumaho ukagaruka. Yego, nta kibazo, nta kibazo, nimumufashe rwose, ndaba mari naribe, nibirangira ndaza kuza kumuvugisha duhane gahunda. Humura, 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 sinakigira umugahita. Humura, humura, humura. Muhigure umuhigo, muhigure umuhigo, ababyeyi bakuru, imihigo yanyu igenda ijya imbere, kandi azaze gutura igitambo cyanyu muciye cy'ikimasa n'inzoga zanyu zibashe kuboneka. Nyiramakaba ari hano, niwe uzanye umubabaro wo kugira ngo umushyikire uriya mugabo aze hano, umushakisha hafi, ari hano mu Bugarama, abanguke none aha ngaha turamushaka. Yewe yewe, uraturuka hehe wowe? Uraturuka hehe? Njyewe ni umunyamakuru, ntabwo. Yewe mukobwa, umugabo wawe dore ari hafi kuza, ari hafi kuza, ukamubonera hariya hafi, ukamukubita amaso, urumva? None se uyu yaba agiye akaduha akanya gatoya tuba turi kuganira muga? Abaturindiriye hariya, buhagurutse buturindiriye hariya umwanya mutoya. Noneho uyu mubyeyi niba hari ikiguteganyirijeho cy'ikiganiro, aragusanga hariya muraganira. Ntabwo byadushobokera. Nta kibazo. Umugabo wawe uri hariya mu kanya aragusanga hariya. Mugana, ndava hano ntamubonye se? Umugabo wawe Nakwemezwa turimo n'iki? kumushyika, arimo kuza, ari mu nzira hariya, arimo araza. Nakwemezwa n'iki ko araza ntaze guhaguruka? Yewe wa mugabo we, waba we uri hariya gatoya, noneho rero tugategereza umugabo w'uyu mugore ko aza, ko hari Nta impamvu kibazo. yaje. Nta kibazo rwose, musoreze noneho tuganire, nta kibazo. Yego. Nyiramakawa. Isiga kano gato, mu kanya gato umugabo wagiye kuza. Biroroshye. Mu maso hose uganisha inyuma mu murakubitanira aho ngaho imbere, arimo kuza, ageze hafi, twabibonye kandi. None se muga, ariko nagira ngo tuganire, ariko mama ndaje umuvugisho basi ho gato, kuko naje ngukeneye. Ntabwo ndi bugutunge kamera. Ntabwo ndi buyigutunge, ndagira ngo Iyo foto wamfotoye uyisiga. Yego, ndagira ngo tuvugane inyuma ya kamera njye nawe. Yego, yego muga, mwihangane ko wenda nabavangiye, ariko buriya ikibazo wenda kuko nari natangiye amakuru yacyo aho byari byabereye, ndumva umumama yagusobanuriye uko byagenze. Niyo mpamvu nanjye naje nkabageraho bitunguranye, kuko nashaka kugira ngo nganire namwe ndetse nawe, kugira ngo umenye ngo ikibazo cye cyari giteye gute. Ubwo rero nagira mbabaze wenda niba ari amakuru mwanangariza ku by'uyu mumama. Amakuru twagutangariza hano, turavura. Turavura kandi tugahamagara abantu baba bashaka kwanga abandi n'abandi, cyangwa se bakoze ibindi bikorwa bibi byo kwangiza, tukaba twabahamagara, ariko tukabahamagarana ubushishozi bwacu mu mirimo urabona dukora. Hari amakuru bari bamaye ngo y'uyu mumama ko hari ba bantu biyandarika bamutwariye umugabo, akaba ari nacyo cyamuzanye aha ngaha. Njye nasanze barwanye byarangiye. Ese wenda mwebwe Ibyo ko ari ibanga ryacu se, nawe urashaka kurimenya? Niyo mpamvu ni kubaza, nagira numve ko wenda hari ikintu wenda wanangariza nkawe nk'abaganga. Hari ukuntu muba mureba kure. Hari ukuntu muba mureba kure, wenda ukambwira ati byari bimeze gutya na gutya. Ni umugabo we koko baramutwaye, ariko twebwe dufite ububasha bwo kumuzana akamubona. None se nawe urashaka kumenya uburyo bamutwaye, ukagira ngo ubikoreho iki cyangwa se? Oya, nta kibazo, wenda niba mutabinangariza, ariko wenda twakwiganira, wenda ukambwira ubu ngubu aka kanya bigiye guhita bituma tuganira, umbwire niba ibintu ukora ni nuko byitwa, niba ari n'ibintu wenda uvura, nanjye wasanga mfite indwara nyinshi, hari n'umuntu udukurikiye nawe wenda ukeneye serivisi nk'izo. Ni ubwa mbere mbonye ibintu nk'ibi ngibi, wansobanuramo gatoya? Hano rero twe turavura, urumva, tukakira abantu bafite ibibazo b'impande zose. Yego, birakora se? Birakora rwose. Birakora, yose ni imiti. Iyi yose urimo kubona ni imiti, ni imiti, iriya ni imiti, biriya byose ni imiti. Hanyuma ariko bikaba bifite izindi mbaraga biba bigeretseho. Ariko byabanje kuntera ubwoba, ariko ubu natangiye gutuza, kuko buri muntu wese yabanza akagira ubwoba. Ubwo se nk'indwara mushobora kuvura, iriya nayo twayita indwara y'uriya mumama yari afite, cyangwa wenda ni ikibazo wenda yahuye nacyo wenda mushobora gufasha gusa? We ni indwara, kuko umugabo we ntabwo nkubwiye ngo ujye kubitangaza mu makuru, urumva? Yaba yaragiye ahantu noneho bakamufata, bakamuha ibintu by'amarozi kugira ngo acike mu rugo iwe, urumva? Noneho natwe rero dukoresha imbaraga zo kugira ngo dutegure bya bintu bari baramutezemo, bya bintu tugaca imigozi, noneho agasubira mu rugo rwe. Ba bandi nabo bakaba bahomba, urumva? Icyo gihe rero ntabwo ari ngombwa kugira ngo uze kuza kumenya uburyo gufata nk'inyigisho aha ngaha, ariko ntabwo twebwe niba ari amakuru ujya gufata, twebwe hano turi mu buganga bwacu, turavura. None se Nawe nugira ikibazo- nibyo byonyine muvura? Nibyo byonyine muvura, wenda ibyo ibibazo by'uriya mama yahuye nabyo, cyangwa wenda hari n'ibindi muvura? Tuvura amashitani, tukavura amarozi y'amatamikano, tukavura amarozi barenze, tukavura amarozi baterezanye bohereje, tukavura ibyo binyabingi baba bohereje mu bantu, ibindi biti bitamba n'ibiki byose, urumva? Ibyo byose turabivura, tuvura indwara hafi 187, nyinshi rero. Urumva ko izo ndwara ari nyinshi, ngiye kuzirondora byaba birebire cyane. Ubwo rero ni ukuvuga ngo inomero yacu uzayibona, ugomba kuyibona niba nawe ugomba kugira abo udutangariza barwaye, bafite uburwayi hirya no hino. Ni ukuvuga ngo dukorera no ku mafoto ajya i Buraya, tukagurira tukohereza imbaraga zacu. None nashaka wenda kugira ngo hari ikintu ngiye kukwisabira, n'ubundi ndumva indwara zose uzivura. Ubu indwara iyo ari yo yose umuntu ashobora kuba yagira, ushobora kuba wamufasha wenda mu bushobozi bwanyu, nabyumvishe. Na nimero yanyu numvishe n'ubundi kuyitangaza ndumva bigoye, numvishe bigoye, ariko nta kibazo, njyewe uraza kuza kuyinyuma, uraza kuyima inyuma ya kamera, kuko mfite abantu benshi bafite ibibazo bakeneye. Okay. Uraza Yego. kugira gute? Nari ndimo ndavuga, ndaza kuza kubaka nimero yanyu hano inyuma ya kamera, kugira ngo nihagira umuntu ugiri, mfite abantu benshi bafite utuntu tw'utubazo, kandi uko biri kose ushobora kuba wabafasha. Ariko ndabyemera neza ari uko umugabo w'uyu mugore agarutse. Ariko nanone muga hari akantu nashaka kugusaba. Nagira ngo tuze, uraza kuza kumpa izo nimero, uwo uzambwire umugabo yagarutse, kugira ngo noneho nze umpe amakuru yose, kuko ngenda ndashaka umugabo, n'uriya mugore nawe yancitse. Ariko ahanini nari nkeneye wowe, nagira ngo byibuze umugabo naboneka nyine wahita unkoraho kuri telefone, nkaza ubundi noneho nkaza kwibonana nabo kugira ngo umenye amakuru yayo ariyo. Ndabigusabye. Iyi nomero ya wa mugore? Oya, Nomero iyawe. y'umugore cyangwa inomero yacu, inomero Uraza yacu? kumpa nimero yawe, noneho uzampa amakuru, uzambwire umugabo yabonetse, kugira ngo mbashe kubabona nganire nabo. Hari ikibazo? Nta kibazo gihari rwose. Reka rero mbashimire, gusa ibintu binteye ubwoba, ngomba kuza kuganira nawe ukambwira ukuntu bikora, noneho ubu udasigaye nkajya ngufasha. Hari abantu benshi bakeneye izi serivisi, bafite Gusa n'ibibazo abantu byinshi bari hanze hariya iriya barenze igihugu cyacu batwohereza amafoto. Abantu bari hanze. Noneho batwohereza amafoto, tugakurikira uburwayi bwabo. Twamara gukurikira uburwayi bwabo, tukohereza imbaraga zacu mu miti yacu, zikagenda kubakiza. Okay, muga reka rero mbashimire. Noneho tukababwira icyo icyifuzo cy'ubwo burwayi, nabo tugatumanaho, bakagira icyo babasha kudukorera, natwe tukagira icyo tubakorera, kandi ibintu byose bikagenda neza, bakazajya baza gushima. Muga reka mbashimire rero, njye reka ngende. Reka ngende ndebe ko uriya mama bakiri hafi, kugira ngo muganize inyuma ya kamera, numve ukuntu gahunda ze zimeze, kuko nari naganiriye n'abandi bambwira uko byagenze. Ugende rero utekanye, nawe umenye ko hari ikibazo ugira twakuvura, nta kibazo. Sawa, murakoze, ndabashimiye. Niyo mpamvu ugomba kugira ibanga ry'ibyo tuganiriye, ariko ku murwayi ugomba kumutangariza ko yagera aha ngaha. Muga reka ngende. Sawa sawa. Reka ngende njyane. Nanze kwinjira kuko ubushize narakwinjiranye, urambwira ati ntabwo ari byo, ntabwo umuntu agomba kwinjira hariya. Ni mu, wambwiye ni mu kirambi. Hano ni mu gicumbi. Warambujije rero nanjye. Waje tuganire noneho, kuko ninjye wakwitumiyeho kugira ngo tuganire. Kuri ya gahunda, urabizi ko wari wambwiye yuko nyine umugabo naboneka uzambwira, nk'uko nari nabigusabye. Tambuka, tambuka. Yabonetse? Yabonetse, tambuka, tambuka. Ahubwo wagira ngo amasaha rwose urebera muri jomweri, sinzi. No. Ni karibu, ni karibu. Ariko se ko Mu ruhimbi. Se ko nasabaga ko twaganira, hano hari ikibazo ra? Haguruka, haguruka. Nta kibazo, nta kintu ndi bwangize. Umugabo dore rwose nguyu. Ko mbona bamfilima, mugabo ntabwo nshaka ko bamfilima rwose, mumbabarire. Oya, nta kibazo, nta kibazo papa, ni ukuganira. Azajya kugucuruza. Nta kibazo. Rwose, rwose. Urumva? Yego. Rwose mumbabarire. Ariko nanone papa, reka tuganiremo gakeya, nta kibazo, sibyo? Wibikomeza kubera yuko ikintu cya mbere ni uko wenda ibibazo byakemutse. Nari nabisabye muganga kugira ngo tuzaganire njyewe nawe ndetse na muganga, kubera yuko ikibazo cyari cyabaye nari nanagikurikiranye. Ni amahoro? Ni amahoro. Ariko mu kuza kugera hano ntibikugoye? Birangoye, ariko biba ngombwa ko nza. Ariko wigira isoni, nta kibazo rwose. Uri kuganira n'abantu, abantu hano mugiye kuganira nabo, nta kibazo. N'ubundi bose bari bategereje kugira ngo bakubone, barebe n'uwo uriwe. Gusa None ndashimira se muganga. Kuki wataye urugo rwawe ukagenda? Wari waragiye hehe? Iki koko urugo rwawe urarwanga? Ni ukuvuga ngo ibyambayeho namwe muri abagabo, namwe byababaho. Gusa ubona bije, ariko rwose pe, ntabwo ari njye njyenyine nabonye bingwaho gutya. Ariko muganga, ntabwo ngiye mbyumva ukuntu wagaruye umuntu, ntabwo ngiye ndi kubyumva bitewe n'ibintu byari Twe byabayeho. turakora. Ntabwo ngiye nigeze mbyizera. Turakora akazi kacu, turakora hano mu Bugarama, twebwe turi abakozi cyane. Ntabwo nigeze mbyizera wenda ubu ngubu. Umugore nakunanira uzaze ungereho. N'undi wese umugabo wabuze akata urugo rwe, ujye umubwira aza angereho. None se mugabo, muganirije hari ikibazo? Wenda ngeze nk'amakuru mubaza niba nta kibazo, kuko Wamubaza, nta ubushize wari wambwiye ko utatangaza amakuru y'ibijyanye nabyo, ariko byibuze namubaza. Mubaze, nta kibazo. Papa, nari namenye amakuru wenda y'ibyabaye. Njye ndi umunyamakuru, uko byari byagenze ndakuzi. Nibwo nagira ngo mbaze, ese byibuze ubu ngubu muri kwiyumva gute nyuma wenda y'ibibazo wenda byari byabaye kugera aho nyine umuntu agutwara burundu? Mu by'ukuri umugore maze imyaka 2 ntari kumwe nawe, nataye urugo koko. Ariko nanjye kugira ngo binzemo, sinzi ukuntu uyu muganga yabikoze, shiduka nanjye nje gushakisha umuganga, mbona ndahaguye, ariko sinzi icyabinteye, ariko nari narataye urugo pe, imyaka 2 irashize. Yo, ni umugabo wanjye. Wamubonye, wamwitegereje, ariko wamwitegereje. Yo, muganga we! Umugore wanjye rwose. Garuka turebe abantu, garutse turebe abana bacu. Mumbabarire rwose. Wamubonye? Mugabo arakoze. Wamubonye, wamwitegereje. Urabona narananutse, mfite n'isoni zo kukureba, ariko wihangane. None se ko wananutse, wari waragiye, ariko manda yazira mwana, mana, mana, ziratwara ukagenda tutareze bari abana, mana we! Ni ukuri nagarutse pe, nagarutse. Akabindi k'abantu bakuru bakazanye rero. Ndebe rwose, ndebe neza, ni njyewe rwose, mbabarire, ntabwo nzasubira inyuma rwose. Mbabarire rwose. Akabindi k'abantu bakuru. Akabindi k'abantu bakuru nakazanye. Ibyo ni bike gupfumbatije mugabo. Aka ni Ariko akabindi k'abantu bakuru, tuba tukajyanye hariya mu Ntabwo nzongera. Mugabo, reka nganire basi nabo byibuze. Mumbabarire, mumbabarire. Mama, urihangana ko nongeye nazanye kamera. Mbabarire, Ayi bawe! mbabarire. Mama, urihangana ko nongeye nazanye kamera, sibyo? Uri bwihangane, ariko wakwicara tukaganira, munyemerere. Gusabye imbabazi nanjye, ntabwo ari njyewe, sinzi uko byaje, ni ukuri. Wamubonye, wamwitegereje. Kuba mbonye umugabo wanjye nyuma y'iminsi 3, ikimasa tuzakizana tugiye kureba abana banjye, tuzaza tuje kugushimira. Ariko ku munsi yagufashaga, nubwo wanze wenda kumfata amashusho nkayafata wenda mu buryo utazi, wanabibonye hanze, urabizi ko washatse nimero yanjye urampamagara, urambwira ati kuki yashyize ariya amashusho hanze, ariko nta kibazo. Ariko wowe yari yakubwiye ko ngo uriya munsi ngo uriya mugabo warahita aza, muga kuki atahise aza uriya munsi? Icyabiteye, iyo dutanga umuti. Hari iminsi umara. Ushobora kumara icyumweru, ushobora kumara iminsi 3, ushobora kumara n'amezi 2 agitegereje, bitewe n'uko umuti twawutongereye. Noneho ariko igihe nari namuhaye ni iki, bitewe n'imbaraga yagiye yemeye z'abakurambere nanjye nkoresha kugira ngo bamushikire uriya muntu agaruke vuba. Wanyemera nkaganira nabo noneho byibuze iminota mike? Ntabwo ndi bukubangamire nk'ubushize pe. Muganire byibura nk'iminota 2 gusa. Mbabarire rwose, mbabarire rwose. Ibyabaye ubyirengagize, nanjye ntabwo byari njyewe rwose. Ndagarutse ngo turere abana bacu. Naturutse Nyagatare. Mwari mufite abana bangahe? Abana. 5. Nza kumushakira inaha, bambwiye ko indaya yamutwaye. Nza kwifashisha umuganga ngize amahirwe. Ese mu mugambi uza kubikoresha wari ubyizeye? Ntabwo nari mbyizeye, numvaga ko bitashoboka. Ariko papa w'abana yari afite isoni nyinshi, buriya naje afite isoni nyinshi, dore na n'ubu. Nanjye. Ubwo nifate uyimuzengurutse, uretse nkwereke. Uyimuzengurutseho nawe hano. Bishatse kuvuga iki? Nawe uyimuzengurutseho. Ukongera gutandukana. None mama, nagira ngo mubaze, wari umaze igihe kingana ute hano uri gukurikirana ikibazo cy'umugabo wawe? Nari maze iminsi 3, ubu wari ugiye gufata uwa kane. Gushaka, namushatse namubuze. Kubw'amahirwe mpura n'umuntu umubajije ati: "Ya ndaya yatwaye umugabo wawe, twe tuzi iyo ikorera." Nanjye njyayo, namusanze mu isoko arimo ahaha. Ngize amahirwe umuntu aramuntungira, bamubonye gutya. Kubw'amahirwe y'Imana nza kwa muganga, muganga arambwira ati: "Ibyo byashoboka, nsanzwe mbikora. Umugabo wawe akagaruka birashoboka." Avuga ntabwo birashoboka, nanjye naje nshidikanya. Kubw'amahirwe ndi kubona bikunze. Hari amakuru nakuye ko nyine yari afite mu ifuso, ari umuntu watwaraga Yari afite imodoka, ifuso, ari umugabo ubyibushye, ari umunyamafaranga. Kandi njyewe ufite nuko nabonye uriya mukobwa mu mashusho, ni agakobwa ni keza uko bigaragara nyine ku bagabo bafite ikofi karebaho. N'imodoka baragiriye. Ujya. Ngarutse nta kintu mfite, ariko nazi turera abantu. Bigo papa. Niko bimeze rwose. Uwo mukobwa wantwaye tumaranye igihe kirekire, ariko nta kintu ansigiye pe. Ni amahirwe no kuba umudamu aje kumpinga nkaba mbonetse. Rwose tuzashakana ibindi, dore ko nzi no kubishakisha. Ariko byibuze nanjye ndishimye kubona umuryango usubanye. Njye ntabwo ibintu nabyizeraga, ariko ubu ndabyizeye. None kubona umugabo abonetse, njye ikintu nashakaga ni ukuganira nawe. Ahubwo ndabashimiye ko byibuze n'uyu mwanya mubashije kumpa kugira ngo mumbwire byibuze aya makuru. Ariko nanone umuganga yagufashije pe. Abantu bose bakeneye ubufasha bajye bampamagara mbahereze nimero ya muganga. Bahereje ubufasha, njye nzajya nyibihera, bahereze ubufasha bwa muganga wamfashije. Nabivuga nyumva muganga ubushize yanyimye nimero, arambwira ati: "Ntabwo nshobora kuguhereza n'amakuru na gatoya ku bijyanye n'ibya nimero cyangwa iby'uriya mubyeyi." Yanze kumpa amakuru kuri mwebwe na nimero. Aka kanya tugiye kuzajya bampamagara, dushyireho nimero, mwereke aho twivurije n'umugabo wanjye, mwereke muganga wamfashije. Ariko hari utuntu nabonye wamupfunditse, nimba wenda aricyo cya kimasa yagutumye. Ziriya ni inzoga z'abakuru. Nawe wari umaze kubimenya kubera ko amaze iminsi agufasha pe. Ntiyamfashije se? Kariya ni akanzoga z'abantu bakuru, ni nk'umuntu ubyumva nawe. None se papa, ubu nyuma y'aka kanya agiye gukurikiraho iki? Igikurikiyeho ni kujyana na madamu tukajya kurera abana bacu. Gusa ndanamushimiye nawe intambwe yateye kunshakisha, nubwo mbonetse nta kintu mfite. Gusa ndamusaba imbabazi nk'umugore wanjye wariye urugo nkamurya ku buryo atari azi n'aho ndi. Ariko ubu ngubu hari ibyo twari twarasize duciye, hari n'ibindi ngomba gukomeza gukora, dore ko mfite perimi niyo nsigaranye. Ubwo nzakoresha izindi ngufu twongere tugere ku bindi, ariko ntabwo nzongera kumuca inyuma rwose. Ubwo nicishije bugufi imbere ye, tujye kurera abana bacu. None se mama, ugiye kumubabarira byibuze nta kindi kibazo wenda kigiye kuba wenda nyuma ngo muzirike ugire ute? Ntabyo kuzirika, kubera yaje tugiye kurera abana, tugiye gufatanya kurera abana. Ace hirya nanjye nce hino, tujye tujya gushakishiriza abana biki. Ariko se nanone nagira ngo dusubire inyuma gato, rinda kugira inama yo kuza kuri uyu muganga? Ubuzima, hari undi yakoreye nk'iba nkoreye, arandangira amanimero ye, nanjye naje mbaririza. Waje kandi utanabyizeye? Njye Kuko naje ntabyizeye. Wa munsi agufasha akuganije inyuma ya kamera, wenda ntabwo nigeze mbishyira ku mashusho, wambwiye yuko utabyizeye neza ariko inzira zose zishoboka ugomba kuzikoresha, ariko byibuze birakunze. Ni n'ibintu binatangaje. Aka kanya birakunze, ni n'ibintu bintunguye binatangaje cyane, kuko n'ukuntu namubonaga nta kintu yadufasha. None ntangajwe no kubona ngaruye umugabo. Yego. Nta kuntu rero nabashimira, wenda ndaza nimero wenda ayifite n'iya papa, niba afite n'agatelefone ntacyo, nimba mfite wenda ndaba mfitiye nta kibazo. Igihe nzabasura wenda ndebe n'ukuntu n'ubuzima bubawe nyuma wenda y'ibi bibazo no kuba bimaze kugenda neza. Nawe ngiye gusigarana na muganga, ndebe ko byibuze mukuramo wenda amakuru y'uburyo akora, kuko ni ibintu bitangaje cyane. Ariko nanone umunsi uzaza gushimira ntuzansiga. Sha, ntuzansiga, kuko ibi njye nawe urugendo turarugendanye pe. Twararukoranye. Turarugendanye, nta muntu ushobora kubyizera ariko turarugendanye. Yego, urakoze cyane, na muganga arakoze. Ubwo mufitanye akanya ko kuvugana nawe? Aka kanya twarangizanyije, kuko asigaje ningarura iyo nka, ikimasa yantumye, tuzagutumaho nawe tugushimira. Muganga ni umusirimu kabisa. Yes muga, nari ngarutse nubwo wenda ikirere cyari kibanje kwanga, imvura yari ibaye nyinshi, ariko nari ngarutse ngo twongere tuganire. Wamaze kunyakira mu muryango, ubu ndi kwisanga hano iwawe, no gucana kamera nkagutunga. Usanga mwana wanjye nta kibazo ahangaha muri uru ruhimbi no mu gicumbi, nta kibazo, tuganire icyo ushaka kunganira. Nashaka kukubaza ku wenda ubushize wari wanze kumpa amakuru ku bijyanye n'iby'uriya mumama, ibintu uri kumufasha. Urambwira ati ntabwo njya nangaza amakuru y'umuntu ndi gufasha mu gihe igisubizo kitari cyaboneka. Ubu se ubu wenda hari akantu gatoya wambwira wenda kuri byo, wenda n'uburyo wamufashijemo mo gatoya? None se mwana wanjye, ko uje nkuje kwiga akazi, mu byo namufashijemo rero byatewe n'icyifuzo cye yashakaga. Yashakaga ko mugarurira umugabo, umugabo naramugaruye. Ubu agomba kuza gushimira, ahubwo umunsi wo gushimira ni ukuzagutuma ukaza mu munsi mukuru wo kuza gushimira. Ariko reka nanagushimire, kubera wenda biriya byagenze kuriya biba bigoye cyane ko umuryango wasenyutse wongera ugasubirana kuriya. Ntabwo ngewe nabyizeraga, ariko ubu ngubu ndanabyizera, ngo ndi no kubyumva ko bikora. Byizere, kuko mu Bugarama iwacu turakora. Ariko se ubwo ubushize nakomeje ku bintu bijyanye n'indwara, umbwira aho, ariko umbwira umeze nk'umuntu uri kunyikiza, kuko nari nagutunguye pe. Nanjye ndabyemera ko nanakubangamiye, ariko ubwo nagira wenda umbwire wenda neza nk'indwara wenda uvura ku bantu wenda bashobora kugukenera, n'uburyo wenda bashobora kuba bakubona. Niba nta wanyimye nimero pe, uyima mu gikari, urambwira ati nimero yanjye niwe nyihaye, nta wundi muntu ukeneye kuyihereza. Ariko byibuze uyu munsi ndaza kuza kugusaba nimero, ariko banza umbwire wenda nk'indwara uvura. Hano nabonye ufite imiti myinshi itandukanye, ujya wenda umenye nk'indwara wenda ushobora kuvura, wenda z'ingenzi abantu bakunze kugira cyane nyine mu buzima busanzwe. Mu buzima busanzwe urabona aha hose hari imiti. Iyi miti rero, buri muti ugenda uvura indwara. Hari indwara y'amashitani, amashitani baterereza cyangwa se yo mu muryango, hakabaho amarozi y'amatererano, hakabaho amatamikano, hakabaho ay'amarengano, hakaba indwara ziba zifata abagabo, abagore babo babaruze, cyangwa se bikomoka ku bagore baba. Bakundana nabo noneho bakabafatira ntibabashe gushyukwa, ibyo turabivura. Abagore nabo batagira amavangingo ngo bashimishe abagabo babo, ibyo nabyo tugira imiti yabyo. Tukagira imiti y'ibyo bita amahumane cyangwa se inyamaswa yo mu mubiri, tukagira imiti y'indwara z'ubushita, tukagira imiti y'uburwayi bwose bwerekeranye na kinyarwanda. Ibyo byose tuvura indwara hafi 187 n'izindi zigeretseho. Hari indwara abantu baba batazi rero kera zazaga z'uburagaza, z'amburugu n'ibiki, ibyo byose tugira imiti yabyo. Abantu badukurikiye babone nimero yawe kugira ngo niba ari no umuntu ukeneye ko umufasha bizorohe. Yego, wayimbwira. Tugomba kudushakiraho ni 07, ni 079 540 995. Ubwo ni 079540935. Yego. Si yo? Niyo. Urumva nanjye nayifashe mu mutwe kubera ko ngewe waramfashije pe. Niyo. Ubwo maze iminsi nkutesha umutwe nkubaza se wa muntu ntabwo aragaruka, se wa muntu ntabwo aragaruka, urumva namaze kwifata mu mutwe. Nta kibazo rwose. Umuntu rero yagarutse, ngira ngo wabyitegereje, wabibonye akazi kacu uko tuba twakuruye uriya muntu, niko n'izindi ndwara zose tuzikurura, noneho tukaziyegereza tukamenya ibyo tuvura. Ariko se buriya ntabwo bizongera? Buriya ntabwo bizongera, hari uburyo nzabibagenzereza ku buryo nzabaha indi miti yo kugira ngo uburozi bari bamuhaye bwo kumutuma ata urugo, noneho ku buryo atazongera no kubitekereza. Mugareka mushimire, ndabashimiye kubera yuko ndi umunyamahirwe kuba wabashije kumpa amakuru nk'aya, tukabana urugendo rwose, nzajya nkusura ndebe n'abandi ufasha ukuntu biba bimeze, tunaganiremo, nanjye ngire ibintu runaka niga, nibiba ngombwa nshyiraho na kamera tugire utuntu runaka tuganire. Hari ikibazo? Urabona ko uri umunyamugisha kugira ngo tuze guhuza, uze kumenya kuriya ari buze, ukagendera kuri za nomero nari naguhaye, ukaba ugeze aho ukaba tugiranye n'ikiganiro. Ndumva uri umunyamugisha mwana wawe. Ni ukuri kw'Imana, ndabashimiye rero. Ubwo ibindi ngiye turaza gusigara tuvugana. Yee.